Espoir ni ikipe nziza ni ikipe yagufasha kubaka izina icyo nkanye cyo nsabye yangwa umuntu kizamuka no gushyiramo imbaraga iminota mbonye ngageza kwibwiza umusaruro uko bigenda biza imana zanye nifasha kandi siko bizagenda neza no gushyiramo imbaraga ngakora cyane umukinyi wese utsinda igitego Rayon Sport cyaba ari cyo kunganya cyaba cyo gutsira cyangwa se ari yatsinzwe arandikwa aravugwa nze iki gitego utsinze uyu munsi gitanze rimwe rya riri ryabuze hari motivation ishobora kugweza kubyo n'ubutaha none imbaraga zaza baziyongera cyangwa ibisanzwe kuri yo motivation kiracyimaye buri iki gitego cyambere uyitugira confidence ndetse na confiance kazamuka kumva ko nindi bishoboka ndakeka kimbere ya marembo nzaye nkore ko nshobye kose cyeme imbaraga kujya mbere nabone gitego mwataka kuko nicyo kikugira gituma ugera kure nk'umwataka hanyuma Prince winjiye mu kibuga harimo n'umwataka wundi Charles Barre mutoza yagusabye icyo kimara kwinjira mu kibuga okay nyima ya kwinjira mu kibuga cyanavuga ni umutoza yamwe ngende ngo mara muri box singe hanze ya box yagiye ngo mara muri box ncunganwe na masantere nza mu wa mbere Okay, ngize amahirwe abateta santire nsangira meze neza mitakiramo no mutwe. Hanyuma se Prince kuri manda y'uyu mutoza arimo aragerageza kugukoresha cyane. Urimo uragenda ubona n'umwanya uhagije. Ni umutoza ujajinga gute ese imibanire yawe nawe ihagaze ite muri rusange? Imibanire yanjye n'uriya mutoza nta kibazo dufitanye ni umutoza ugerageza kumpushinga kuko arabizi ndacyari mutoya kandi muri sport abiza ukuna gukinisha abataka abanyamahanga gusambwira ko byose bishoboka ntacyo akurushije koze cyane ageza ku mpushinga kankiro pressure kugira mbe nagira aho mva ndetse nkagera intego zawe muri uyu mwaka Prince intego zawe muri uyu mwaka intego zawe ni ugufasha ikipe aho bishoboka anytime ngiyemo nkaba natanga ibyo mfite byose kugira tuye twagera kure ikibazo cya nyuma hari ikintu none bakeneye abanyamahanga cyane cyane babataka bakwigisha muri Rayon Sport kuri gukira nabo kugira kano kanya ni iki niba gihari kibanyigisha eh hari kintu bigira nka bafite experience baza bari mu kazi reka amasomo bakuraho cyambere cyamenye nka kinyo nyamahanga umukinyo wese ugomba kugira icyo mwigiraho icyo ubona kiza wakimwigiraho ndetse haba mu kibuga ndetse no hanze y'ikibuga bafite experience ikindi ni uguha akazi baha agaciro akazi kabo so nange I have to guha agaciro akazi kanye nkamenya ko byose bishoboka kandi nshyizemo imbaraga nagera kure hashoboka kuri la connection